Ngiye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, nizere ko mumeze neza aho muri hose. Ndabashimiye mwe mukomeza kudukurikirana kandi turabakunda cyane, mwege amakomenti yanyu mwateye n'amashya mwakoze ndetse na like biba bidusupportinga. Ndetse ku bashyashya ndabibutsa gukana subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byacu byose tuzadushyiraho bijye bikugeraho neza nta kibazo. Uyu munsi rero nabategura ikiganiro cyiza ndagana n'abahungu cyangwa se n'abagabo ku bintu abakobwa bakora, ndetse n'abakobwa ndaganira nabo ku bintu abakobwa bakora bikurura abagabo. Abakobwa bakora bikurura abagabo, ariko ni mu buryo bwo kuba umugabo yakuzana agufiteho gahunda cyangwa se umusore agufiteho gahunda, ariko atari bya bindi abasore bagenderaho kugira ngo bikurure abagabo ngo bwo kuba akwifuze gusama mwaryamana. Oya, ndavuga uburyo ki ibintu umukobwa ashobora kuba afite cyangwa se ashobora gukora bigakurura umugabo ku buryo yamugiraho gahunda irenze, ku buryo yakumva yamugira umugore we. So rero mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, nizere ko uri bunkurikirane neza uko ibintu bigenda bimeze, ndetse nawe uri umukobwa ukaba wifuza wumva ushaka umugabo cyangwa se ukaba wumva hari ukundi kuntu ushobora kuba wabona umukunzi ugufiteho gahunda. Nibyo bintu wakora, nibyo bintu bikurura abagabo. Ntago ari byo njye kuvuga ngo ni uko ni ikintu ushobora kuba ufite muri wowe umugabo akaza gusa ari ukugira ngo muryamane. So ikintu cya mbere nakubwira gikurura abagabo ni umukobwa ufite umutima mwiza. Umukobwa iyo mvuga umutima mwiza ni handi umuntu muzahura atakuzi, ariko niba nakuvugisha abone kumuvugisha neza kandi abone uramwubashye, aho harimo no kubaha, abone uramwubashye, abone uri umuntu mwiza muri wowe, ubone umuntu mwiza ku bantu uzi no ku bantu utazi. Rero hari igihe hari abakobwa benshi usanga umuhungu aramuvugishije ugasanga amubwiye nabi, aramututse, aramubwira ati njye ntacyo twavugana, njye ntakuzi, nta kiki. Ariko iyo umuhungu akuvugishije mu by'ukuri uri umukobwa ugomba kubanza kumwumva ko ntabwo ubuzi icyo agushakira, ntabwo ubuzi uwo ari we, kuko akenshi ashobora nuko yagukunze bya nyabyo, ariko yabona ukuntu mwakiriye muri we akumva arakwanze. So rero igitsina gabo cyose gikunda umukobwa ugira umutima mwiza kandi wubaha. Umukobwa wubaha burya umusore wese iyo amubonye aba yumva avuga ati uyu mukobwa muzanye no mu rugo iwanjye, kumwe abashyitsi bagusura umugore wawe gusuhari wowe udahari kuvuga ati niyo se wamusanga mu rugo atabazi, mbonye ko yabafata neza, afite umutima mwiza, abana yabitaho, ni umugore w'umutima nyine. So icyo kintu nacyo rero kiri mu bintu by'ingenzi bikurura igitsina gabo kugira ngo babe bakunda umukobwa, kandi urukundo rufite intego, urukundo rufite intego atari rwa rukundo kuvuga ati reka nkundane n'uyu mukobwa gusa kuko nakuruwe n'ukuntu ameze. Oya, ikindi kintu nanone rero abakobwa bakunda kugira gikurura abagabo ni ikintu cyo kuba umukobwa azi guteka neza. Guteka neza burya nabyo kiri mu bintu bikurura igitsina gabo kuba yagukunda, kuko akenshi hari abakobwa baba bavukira ugasanga umukobwa avukira mu rugo iwabo n'abakire cyane, ugasanga ntazi guteka, nta kintu yitayeho, cyangwa se ugasanga kuba ari kumwe n'umuhungu akamubwira ko atazi guteka akumva nibyo bimushimishije, avuga ati uko bisa kose arambona nk'aho ni umuntu watese. Oya, ibyo abahungu ntabwo babikunda, bashaka umukobwa uciye ubwenge. Niba uzi guteka rero hari ukuntu ushagura n'umukunzi wawe cyangwa se n'undi muntu agateka ibiryo yabirya akavuga ati uyu muntu koko muzanye no mu rugo rwanya yantekera gutyo. So no guteka rero biri mu kintu, kumenya guteka gikuru igitsina gabo kuba yakugeraho gahunda kandi akumva aragushaka, akumva mwana ahorana akavuga ati uyu muntu ngomba kumwiyegereza kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza. Ikindi kintu nanone abakobwa bakunze kuba bafite cyangwa se bakora kigakurura abagabo ni umukobwa ufite umutima ukomeye. Umukobwa wumva ko tuvuga urugero, niba ari umukobwa ugaca mu kibazo runaka, ugahura n'ikibazo runaka, ukumva ko uri wa muntu ushobora gushaka umuti w'icyo kibazo, ugashaka umwanzuro. Abagabo rero bakururwa n'icyo kintu cyane, iyo abonye uri umuntu w'umukobwa hari ikintu uhuye nacyo ariko akabona ushatse ukoresheje ubwenge bwawe, ugize umutima ukomeye wavuga ati ibi nabicamo, ibi nabinyuramo, ukumva ko ufite ubushobozi kandi ufitiye icyizere cyo kuvuga ati kuko abakobwa benshi hari igihe usanga avuga ati
ibintu ikintu cyaba ukasangarariza kuba ati cyacyo nchoboye nta nago simbuze ikintu bigenza ukabona utaye umutwe oya niba umugabo abonye ko uri umukobwa ukomeye ufite umutima ukomeye uzi ko ashobora guca mu kintu runaka kandi afite izo mbaraga n'ubwo bushobozi icyo nacyo kiri mu bintu bikurura abagabo cyane kikabakurura akumva ko ushobora kumubera umugore mu gihe kizaza kuko ibyo ndi kukubwira ntabwo ibyo umugabo azareberaho ngo byagukanya gusa ahubwo nibyo ndazareberaho mujye ajye kukugira umugore wawe agiye kugira gahunda ndinda kugiraho y'ubuzima bundi mwakomezanye ubuzima so ibyo bintu rero biba byiza cyane iyo abakobwa babifite ugasanga n'umukobwa ufite umutima ukomeye umukobwa uzi kwishakira igisubizo ibyo biba byiza cyane ikindi kintu nanone ni umukobwa ufite isuku haba ku mubiri ndetse n'ahantu aba icyo kintu nanone ni ikintu gikomeye cyane abagabo bakunda kuko burya no kuba umuntu akeye umuntu ubona ari umuntu wambara neza umuntu ya ugira isuku kwa nabyo biri mu bintu bikurura abagabo cyane kuko burya umugabo nta mugabo ukunda umugore afite umugore ufite umwanda umugore umeze ute kuko no muburira aho ngaho nagira umwanda no muburira azagira umwanda rero umugabo wese aba yumva ko ashaka wa mugore ufite isuku zikwiyitaho abakobwa nabo rero kwiyitaho ni ikintu cy'ingenzi cyane niba ushaka ko umugabo niba ushaka ko umugabo ukunda kandi akaba yumva yakugira umugore kuko nanze asukati abagabo benshi atekereza ati ngiye ngomba kuzana umugore wambara neza umugore ukeye umugore uzahise igeze kugeza nzajya mutemberana mu bandi bagabo nkumva nta pfunwe mfite nkumva ibintu birimo kugenda neza so rero ntuzumve ngo araguseka ngo wambaye gutya na gutya ngo wite oya ambara neza kuryo umva wambaye neza kandi ukeye ku mubiri niyo tuvuga urugero kundana n'umusore biraho bisanzwe ntakubwira ikintu cyo kubana ntacyarakubwira niba yakubwiye ko aza gusugusura iwanyu kora amasuku mu rugo kora amasuku iwanyu ibintu bishobora kugenda neza nawe ubwawe ukoresha isuku ku mubiri kurya asanga ukeye asanga iwanyu harakeye asanga abana wabitaye kuko niwe mukobwa mukuru asanga ibintu byose bimeze neza ku murongo uzavuga ati uko bisa kose uyu ni mugira umugore no mu rugo iwanjye azaba afite amasuku azaba afite isuku ahantu hose hakeye no mu buriri nawe ubwawe afite isuku ibintu bishobora kugenda neza ibyo nacyo kiri mu bintu bikurura umugabo kuba yakubwira ati nge nshaka kubana nawe ndumva twagirana ubuzima bundi twabana ukambera umugore ukambera mama w'abana naho umugabo nawe ufite umwanda nawe umeze ute oya ushaka no kuri mwiza cyangwa se umeze ukundi kuntu ariko yabona umwanda wafite akavuga ati ibi ngibi ntago ari byo burya abagabo nabo igitsina gabo cyose aho kiva kikagera cyishimira cyangwa se cyumva gikuruwe n'umukobwa ufite isuku kuri we ufite isuku nanone ikindi kintu gikurura abagabo cyane akenshi cyangwa se igitsina gabo akumva yagusaba kuba mwabana ni ikintu cy'uko wakumva ugomba kumubwiza ukuri ukamubwiza ukuri haba ku kantu gato cyangwa se ku kintu kinini kuko akenshi iyo ubeshye umuntu agutakariza icyizere kandi kugira ngo ugere ku ntera yo kuba umuntu yakubwira ati nge nshaka kubana nawe ndumva wambera umugore nuko bakwizeye yumva ko buri kintu cyose kimwe cyose akwizeye yumva nyine ugomba kumubera umugore nta muntu akubwira ngo umubere umugore mushakane atakwizeye so rero icyo kizeye cy'ugomba kugiharanira mu kutamubeshya ku kantu gato cyangwa se ikinini tuvuga urugero niba kwajije ati ese uri hehe akubwira benshi kundakunda kubeshya ati boyfriend yawe guhamagara ati uri hehe ukamubeshya ngo ndi mu rugo kandi mu by'ukuri akubonye ahantu so urero ukamubeshya ku kantu uzi ngo wene gato nta kintu kibisava uri gukora nta kintu kiri gukora gusa kuko wamubeshye ngo uri mu kandi atarihuri hari ukuntu ugenda ubeshya umuntu duke ntabwo akunda atanga urugero ati niba umujura ntabwo atangira yiba imodoka ahubwo atangira yiba igiceri cya 50 nawe rero ntabwo utangira ubeshya ibintu birenze cyane ahubwo utangira ubeshya utuntu duto duto ukazabamo umubeshya ruharwa usigaye ubeshya cyane so rero umugabo iyo uri umuntu umubwiza ukuri akabona kuko uri umuntu wo kuba yakwizera ufite icyizere cyiwe icyo gihe nabyo biramukurura cyane kuba yavuga ati uyu muntu kamugira umugore wanjye kamuzane mu rugo kuko ni ikintu cy'ingenzi cyane so rero bakobwa ibyo bintu mugomba kubyitaho ukamenya ko niba ushaka umukunzi cyangwa se niba ufite umukunzi ukabona nta kintu na kimwe ariko kugaragariza cyo kuba yakubwira ati njye nshaka kubana nawe cyangwa se nshaka njye usambere mama w'abana banjye niyo nta kintu ari kukubwira muri ibyo ngibyo kandi mu by'ukuri ko muri mu rukundo so ushobora kureba ati se mwa bino bintu byose hari icyo ntari kubahiriza hari icyo ntari gukora kugira ngo ajye yabimbwira hashobora ko hari kimwe kibura cyangwa se hari ukundi kunakubona
nanone akabona nturitegura mu mutwe akona cyafite ubwana mu mutwe ntagura ba ready yo kuba waba umugore. So rero ugomba kubikurikiza kugira ngo akubwire kuba washakana nawe kandi koko kuba aragukunda. So ikindi kintu nanone rero gikurura abagabo kuba yabwira umukobwa ko amukunda ni ikintu cyo kuba uri umukobwa utekereza kure utareba hano hafi. Icyo ni ikintu cyo kigoye ku bakobwa cyane kuko kugira ngo uzabone umukobwa akubwira ku hazaza akubwira kwiteganyiza hazaza ni ikintu cyo kigoye kuko akenshi umuhungu aba ari mu rukundo n'umukobwa ariko ugasanga umukobwa ni wa muntu umubwira ati nshaka tujya gutembera ku mazi nshaka dukora ibi nshaka nsohokane muri hoteli nshaka kurya iki ngiki nshaka kwambara iki nta n'igitekerezo na kimwe kiramuvamo kizima abwira umuhungu ati ese amafaranga aya nayo ufite ntabwo twayakoresha iki ntabwo wakora iki kizabyara iki ukumva umuhungu nta n'imwe yabikumvamo kandi mu by'ukuri niba gukunda nakubwiye ko niba umuhungu agukunda agerageza kukubwira impamvu ye yose cyangwa se gahunda afite ukaba umuziho ibintu byinshi. So niba umuziho ibintu byinshi rero akabikubwira kuko agukunda ariko akumva nta n'amanzi mumubwira ahubwo wowe uhora umuteze amaboko umusaba ikintu ati nshaka iki azavuga ati uyu mugore ntagareba kure ntabwo ari uwa mugore uzi kwiteganyiriza avuga ati nshaka iki mu hazaza ntabwo ari umugore ufite umutima uzi wihagazeho uzi gukora utekereza nk'abantu bakuru oya. Hanini rero ushaka gusanga ariyo mpamvu utakubwira ngo mubane kuko abona uracyakunze ibyiza cyakunze kuryoshya. Nta muntu udakunda kuryoshya, nta muntu udakunda gusohokera ahantu heza, nta muntu udakunda kwambara neza, ariko ukabikora gake ukimenya ukamenya uwo uri we kandi ukamenya ko ugomba kubikora atari ibintu birenze ukamenya ko hari ibintu byinshi bindi biba bikenewe kurusha ibyo ngibyo wowe ushaka. Ngana ku musozi rero nabwira abakobwa banteze amatwi cyangwa se abahungu kuko ibyo nibyo bintu bikurura abasore benshi. Hari abakobwa bibeshya ati niba nzi ko ndi mwiza nkabafite ikimuno cyiza nkaba nambara neza ibyo gusa birahagije. Oya, birahagije kuri wa muntu uwumva kwifuza ashaka gukorana nawe imibonano mpuzabitsina gusa cyangwa se akwifuzaho ibindi bintu byo kuryoshya gusa ariko nta gahunda ndende agufiteho atumva yakugira umugore we. Gusa ibyo nimaze kukubwira nibona umukobwa ko kubona hari ikintu kibura kugira ngo umukunzi wawe akubwire mukaba muri mu rukundo kukabona ibintu byose arabikora ariko akaba atarakubwira ijambo ati njye nshaka ko umbere umugore umbere mama w'abana. Aha ushobora kuba ari ibyo bintu udafite cyangwa se utujuje. Ni ngombwa rero kubyitaho kandi ukumva ubishoboye ugomba no kubikora byose ukabyiga kugira ngo ube washinga urugo rwiza kandi rufite amahoro. So ndabashimiye rero kwa mwankurikiranye. Bye bye, naho ubutaha ndabakunda cyane.